Mfitanye rero amateka adasanzwe na Tereza. Tereza namumenye ahagana muri 91, ninjiye muri communauté ya Emmanuel mu mpera za 91. Nasanze muri communauté ya Emmanuel bazi Tereza cyane cyane yuko uwayishinze witwa Petero Gusa yari inshuti ya Tereza cyane. Ariko muri icyo gihe rero namufashe nk'umutagatifu wavugwaga cyane muri communauté ya Emmanuel, ariko bitarenze ibyo ngibyo. Muri 90, mu mpera za 93 rero nibwo natangiye iseminari, njya mu gihugu cy'Ububirigi. Ngiye mu Bubirigi 94 yikocoramo, ukwezi kwa kane kwikocoramo muri Abanyarwanda, nshatse nakomeza. Noneho muri icyo gihe cyo muri uko kwezi kwa kane, nyuma gato mu mpera z'uko kwezi, umuntu twakoranaga mbere yuko njya mu iseminari, jye nabanje gukora imyaka 6. Noneho umuntu arampamagara ndi mu Bubirigi, arambwira ati: "Felicien, ibyo kuba padiri uracyabikomeje kandi umuryango wawe warapfuye warashize?" Mu by'ukuri reka mbabwire ukuntu shitani ijya yivanga mu bintu. Nibyo koko mu muryango w'iwacu hapfuyemo abantu, hapfuyemo mama na murumuna wanjye wankurikiraga, ariko ntabwo bari bose. Ahubwo nkeka yuko yaba afashe amakuru atari yo. Hari umuryango twari duturanye neza neza, inzu ku yindi, uwo muryango usa n'uwashize, kuko hari hasigayemo umwana umwe wari waragiye mu Nkotanyi n'undi mukobwa wari warashatse kure. Abandi bose bitabye Imana muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Noneho iyo nkuru rero yarampungabanije, ariko kubera yuko nari mu mwaka wa mbere wa seminari, nagombaga, bavandimwe, nagombaga no gutanga icyemezo cy'uko ngomba gukomeza seminari cyangwa se ntazayikomeza. Bari batubwiye yuko tugomba kurangiza ukwezi kwa gatanu twatanze igisubizo. Birananira, ukwezi kwa gatanu kurashira, ukwezi kwa gatandatu kurashira. Ni ukuri ndashimira cyane umupadiri watuyoboraga, yaranyihanganiye birantangaza. Twari abafaratiri 23, ni jyewe jyenyine wasigaye udatanze igisubizo. Turangiza mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu 94, twagiye mu mwiherero. Abawuzi ni umwiherero wa Mutagatifu Ignace, les Exercices de Saint Ignace, bw'igihe gitoya, iminsi 10. Ngenda nizeye yuko ndi bukureho igisubizo, ndangiza nkamye ikimasa, nkumva birananira, nkumva simbone ko nzasubika seminari, simbone yuko nzava no mu iseminari, nkaba ndi aho ngaho. Icyo gihe, mbabwije ukuri, cyambereye igihe gigoranye. Mu kwezi kwa karindwi fata umwanzuro, nsaba yuko najya gukorera umwiherero aha hantu hitwa Lisieux, niho Tereza yabaye. Njyana n'undi Munyarwanda twari turi kumwe, turagenda dukorayo umwiherero w'icyumweru cyose. Tereza rero murasanga ari n'umunyarwenya, ndababwiza ukuri. Noneho umwiherero urangiye, nabwo navuga yuko nasaga n'uwakamye ikimasa, byananiye gufata icyemezo. Noneho turamanuka dutashye, tugiye gufata gari ya moshi kugira ngo dusubire i Paris mu Bufaransa. Noneho twigira inama, turavuga tuti: "Reka tubanze tujye gusezera kuri Mutagatifu Tereza." Turagenda tujya muri chapelle ya Mutagatifu Tereza, noneho turasenga, noneho turasohoka. I Burayi rero n'ubu ngubu bibaho, imbere ya za kiliziya, cyane cyane iyo kiliziya igendererwa n'abantu benshi, kubera yuko ni kiliziya isurwa n'isi yose. Namwe murumva impamvu, ni isezerano rya Tereza, si byo se? Nsohotse muri iyo chapelle dutashye, ngiye gufata gari ya moshi ngo njye i Paris, mbona umuntu usabiriza. Bakuru no mu Rwanda dusigaye tubagira, basabiriza imbere ya kiliziya. Numva nari mfite amafaranga mu mufuka, numva hari ikintu ndi buhe wa muntu, nditegura. Mugeze imbere nk'aho nakoze mu mufuka, yampaye iyi shusho ya Tereza, mo murayibona. Ubwo mukomye amashyi rero, ubwo mukomye amashyi imbere, muraza kuyakoma kurushaho. Yampaye iyi shusho ya Tereza, nayibazaniye. Ubu iyi shusho niyo muri 94. Noneho ayimpaye ahita yigendera, nta mafaranga yasabye, nahise muburira aho ngaho arigendera. Noneho yigendeye, mfata ya shusho, murabona aha ngaha handitseho amagambo yo muri Luka umutwe wa 10 umurongo wa 2. Aravuga, reka mbanze nyasome mu Gifaransa kugira ngo ninyavuga mu Kinyarwanda mutavuga ngo nayanjye. Handitse ngo: "La moisson est abondante, mais les ouvriers peu nombreux. Priez le maître de la moisson d'envoyer des ouvriers à sa moisson." Ni ukuvuga ngo, ugenekereje mu Kinyarwanda ngo: "Imirima yeze ni myinshi, ariko abakozi ni bakeya. Musabe rero nyir'umurima, nyir'imyaka, yohereze abakozi mu murima we." Aha ni inyuma. Noneho munsi y'iyi shusho ya Tereza, ndaje nabwo abazi Igifaransa mbasomere amagambo yahanditse, ni amagambo ya Tereza ubwe. Haragira ati: "Je suis venu pour prier pour les âmes et surtout afin de prier pour les traîtres." Ngo naje kugira ngo nsabire roho z'abantu, ku buryo bw'umwihariko kugira ngo nsabire abapadiri. Maze kumva aya magambo, sinzi ikintu cyaje mu mutwe wanjye, nahise mbwira wa muvandimwe twari kumwe nti: "Reka tureke gari ya moshi twari tugiye kugira, turafata iyikurikiyeho." Atese bigenze gute? Ntibiciyemo. Ni Tereza arasubije. Ni Tereza aransubije, atese bigenze gute? Menya ko yari yanabonye wa muvandimwe wampaye iyi shusho. Ntijewe ndakomeza iseminari. Atese bihindutse gute? Urumva twari twabivuganye, cyari ikibazo kingoye cyane. Atese bihindutse gute? Ntoya, ntireka mbanze mpamagare padiri mubwire ko nzakomeza iseminari. Yambereye imfura nawe, ntabwo yavuze ngo twihute turagira. Naragiye njya kuri telefone, nimero ya ndamuhamagara nti: "Nzakomeza iseminari." Bavandimwe, kuva uwo munsi rero Tereza ni mushiki wanjye.